Azanywe n'iki? Si bino bintu mubashyiramo byitwa ngo iki? Uyu mwana ni mwiza, ndakanyarwanda mu yo po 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 po. Sha, nanjye mu nteri wundi. Indi uri bugutera. Bantera umwana usa gutya, ntabwo ibintu nabyemera. Mani ishobora byose twatuma mukubita icyaha. Kubera iki mushaka kumukubita? Hapa ntawe uterura umwana atagiye kumuha 1000. Kumuha 1000 se uranegeka kukimuha? Ntanamuha na byeri burya, ariko ubwo N'ibya mama papa. Icyo ni ibiki uri kubunza wambwa we? Kera arahirya. N'ibya mama papa. Niko. Ngagenda mu nzu. Burya rero nawe nubwo usenga Imana, kandi ya ndirimbo nayo ni iy'abahanzi, sibyo? Ngo umugore arataka maze azana amazi, ni indirimbo y'abantu, si Imana, si abantu bayiririmba. Ngo kubita kuri ka kandi maze arataka ka kandi bana bahaha. None se ngiye nabatumye kubyara Badirama, ariko ntuzaragitose wamubyara gusa umusa. Badirama ntabwo ari umusitari. Badirama ni umusazi. Badirama yagiye mu gihugu arasonza, arongora umukecuru, amutera umwaku, urumva? Badirama arongora umukecuru wakutse amenyo yarahengamye, umukecuru amubuza amuvuma umwangaro, aravuga ati: "Mu byo uvuga tu ndakuvumye." Nta n'amenyo yari afite uriya muzungu, yamutwaga mu gifu, ndakuvumye, nta menyo. Ubwo kuvuga, ubwo kuvuma mu Cyongereza babyita gute? Kuko yavugaga Icyongereza. Yavugaga gute ubwo ngubwo mu Cyongereza? Amudi. Amakuvuma. Amukufuti amukutu, uzapfa napfuye, abana ntuze kora inyuma, uzapfa uvuma igihugu wavukiyemo. Noneho muvumo umukecuru agahera inyuma, urumva? Umusozi kandi wifurize ibihe byiza wakoze subscribe kuri BMA Empire, nawe utarayikora ndizera ko kano kagiye kwikora kugira ngo tujye tubana 5 kuri 5. Ubushize mama Pampe yaraje aradusura hano mu rugo, ariko aravuga ati: "Ntago nasubirayo ntabonye icyanzanye." Aro Kristo yazakozwe. Iteka ryose. Data we, uransetse wakana we. Reka kano kutangiye kunseka ye mwa kwe, ubundi habariye ngwino nsuhuze. Hano babaye. Tangiye za kunsaka turabashuje rata, Uwiteka duhana umugisha none umuryango wo kwa Manzi na Innocente. Ni ukuri kw'Imana, barambwiye mufite abana bangana gutya, ngira ngo barabeshya, kubera twebwe tuba twaracuze kera. Abana biga ku ishuri aranga. Nuriya ariga se? Uyu nguyu. Ntabwo oya. Uwo mwana ni uwande se? Wacu. Ni uwanyu wowe nande? Mama na dadi. Mami na dadi. Yiga. Yabaye nka dada. Yitwa nde se? Yitwa Ko tuje kumwita izina? Akira. Yitwa Njero? Oya, tuje kumwita izina, wibeshya, ntabwo bari bamwita, ariko ntabwo turi kumwita nka kwa kuri bajya kwita yo mu birunga. Si uri kungisha impaka kandi mama wawe yambwiye ko nta zina afite? Yitwa Onosante. Yitwa Innocente. Si ubeshya nkandi ni nka so wanyu, ni nka so, ni nka nyoko, cyangwa ngo mbaze umbeshye numve. Yitwa ntari niba mwaramwise, natwe turamwita iryacu. Noneho se umuntu amwise ngo ribera kurora, ntabwo mwaryemera? Hano njyewe nabyo. Yitwa Iradukunda ribera kurora. Ko wikanze se? Ya? Ibi ngibi uri kubivuga, njye ntabwo mbivuga. Ibi ndi kuvuga ntabwo uri kubivuga, uri kubyumva? Yiga. Wowe witwa nde se, ko uriya mwana we yitwa Iradukunda rebera kurora? Njyewe nitwa Mushaje Rwema. Nitwa Komanda. Witwa Rwema Komanda? Yiga. Mwaye nka data, mva muzaturasara. Numva bimeze neza. Urumva mwa Banyarwanda mwe, uyu ni umuryango wo kwa Innocente, murawubona pe. Si uwo mwana, sha, mbabara umereze uwo mwana ndebe, terura umereze, sha. Ntabwo mbizi kumukina. Ntabwo ubizi, wazabyitoje se? Fasha nze njye kumwizanira. Aro nuguhindukira dororike niko. Ngwino hano wahenewe. Ngwino wicara amahe twa mwana ari nyawe ni nyabyo sikora kumupfuka cyane umwana wo mu basita sha ubundi buri kumutwara nk'ugiye kumukingiza iby'abazungu byanyu. Kamera nya dore umusitari kumufata byananiye. Uyu mwana yareka kumugaragaza. Oya ntabwo nese naba nazanywe n'iki? Si bino bintu mubashyiramo byitwa ngo iki? Uyu mwana ni mwiza ndakanyarwanda. Sha nanjye munteri wundi. Indi uri mugutera. Bantera umwana usa gutya ntabwo ibintu nabyemera. Mani ishobora byose. Barebye ntabwo uzi ko uri umusitari. Ye. Kanura amaso ku buryo wumva ko ari mama bugufi. Bakunangure. Bamunangure se bamugire gute? Nyine bagutera inda. Kwatuma mukubita icyaha. Kubera icyo mushaka kumukubita. Hapa ntawe uterura umwana atagiye kumuha 1000. Kumuha 1000 se uranegeka kukimuha? Ntanamuhana byeri burya ariko. Ubwo papa arimo arashuka turakanda akanyenyeri rata. Ukuri kw'Imana. Sibyo. Ndishimye Uwiteka. Usubireho nta mahwa. Ubwo kandi ugiye guhakana. Tubire kujya gukora iki? Kuzana undi mwana nk'uyu. Amahwa yuzuye. Harimo amahwa se? Wayasizemo se? Niko nuko ni ibi mutagira ngo dore ko bakene twagowe. Uraje gusaba iki? Ngo naje gusaba masombe, ngo naje gusaba abakoma mu babyeyi. Nje kureka ibya bintu ari ukuri. Ibyanyabyo. Ni ibyanyabyo umwana shano wasadunda cyoko. Ndamukura umwanya wo gutera inda zimeze gutya. Mbona mama muri imihanda mwiruka. Ariko mana nyagasani. Ni ibyanyabyo ndabyemeye. Ngo tuzabazanira igikoma ukwezi gutaha. Azaba yiruka. Kandi azi kuvuga ati nitwa gutya. Sibyo? Uwiteka guhana umugisha ne. Awe. Ayiwe kubita kuri ka kandi agaki n'umwana ayiwe. Ntabwo ari ntafu bagutumye wowe. Bubusi. Ngo batumye umugore kuzana ifu. Bamutuma ngo nantoza. Hari indirimbo tujya turimba na kitafu. Abatumye ngazana ifu. Ngoya. Cyo niba kiri kubunza wambwawe. Cyo narahirye. Ni bya mama baba. Niko. Ngagenda mu nzu. Burya rero nawe nubwo usenga Imana kandi ya ndirimbo nayo ni y'abahanzi. Sibyo? Ngo umugore arataka maze azana amazi. Ni indirimbo y'abantu si Imana si abantu bayiririmba. Ngo kubita kuri ka kandi maze arataka ka kandi bana kandi nagaki. So muri mama pareka ngo bazakantu gato. Ya ndirimbo bisobanuye iki? Uyumvire. Nene ntago uri nyirayo ariko uyiririmbye nkaho uri nyirayo. Impamvu se? Ya ndirimbo irimo uburaya bwinshi. Ubutumwa. Oya harimo ubutumwa harimo n'uburaya. Urumva? Iyo itari ku mugore. Umugore ngo kubita igitenge gatoha. Ntabwo yavuga ko ari ipantaro yatose. Ngo ni igitenge cyatose kuko kandi arakuvuga. Mutumye ifu nyine aricara arabusonga. Mutuma ifu ibiro 4 aragitosa arayizana aragitosa aragitosa mu gitondo aragitosa igitenge aragitosa kubita kuri ka kandi ariya rero ikintu batoje ni igitenge ari igitenge hari kijya murahasi ni kuri nyashi. Nyashi wewe ubwo nyashi niyo akubitaho akubita kuri nyashi amazi akaza. Ubwo nje kuyisobanura agenda njye nyirayo. Noneho yagarura imbere none igitenge kigatoha imbere mwena. Naza kwisobanura ko yabananiye kandi ngiye Werekanye isano nyine, buriya ntabwo ashobora kuba yarayivuze ko atazi ubusobanuro bwayo. Ko atavuzemo ipantaro ngo avugemo ikabutura, ngo akavugamo igitenge. Aro ubwo rero igitenge nahise numva nanjye hari igihe nigeze nyambara kintoheraho, baragikubise nta cyatose, igihe bakikukubita Ibintu uzabikatemo. inda zigapfira mu myenda. Ibintu bazabikatemo pe. Ariko bakasemo iki, bagize gute? Ese ninjye nabivuze? None se nkubaze. Mbaza, ndahari. Icyo washakaga urakibonye? Nakibonye ko n'umwana ni mwiza we, izina ry'Imana. Twajya bamusiga amavuta ya avoka. Amavuta y'avoka? Ntabwo barisiga amavuta. Sha, mw'abantu nk'abakobwa rero, bakobwa, tugaruke no ku bindi. Umuntu utwara inda yarangiza akavuga ngo agiye kujugunya umwana, ngo ari ngo ntago ngo bazafasha, ngo umuntu wayinteye ngo ntawe uhari. Ubu se uyu nguyu nubwo wayimuteye wakomeze kwiba hafi ra? Ndakuvuze, ndi umwana w'Umugesera, none yewe nzabivuyemo. Njyewe se? Ego nawe nese wari undi Reka nisobanure. None se? Reka nisobanure. Gira vuba vuba. Utari wajya kure. Noneho ikintu navugaga, ukabya ugatwita inda, wamara gutwita ngumva ngo baba Birancabiranyije. ngo ntawe uhari, ngo ubwo adahari ngo iki cyana, ngo reka njya gufata ibinini ngikuremo, ngo ubwo ngo ndi kumurera njyenyine. Kandi Mana ishobora byose we, hazavamo umwami usa gutya, hakavamo perezida, hakavamo afande Mirari, data we. Buriya niga izavamo minisita w'intebe. Uyu ni minisita rwose. Noneho kubera ko azafite n'irangamuntu, ntuzaka umunani, bagiye guha umunani w'irangamuntu. Ubwo rero wa muntu we. Uyu mwana yavutse bamuha indangamuntu. Kandi usa n'urajya no kuyimufatira. Urabizi se? Nta n'ubu ntabwo urajya kuyimufatira. Mara Nyagasani. Ubu niyo vision turimo. Ubwo rero ndagira ngo abakobwa bakuramo inda, uyu mwana amwerekanye imbere ya kamera, azajya yicarira ati: "Nanjye iwanjye buriya yari kubasa kuriya." Ibyo ndababujije mwa bakobwa mwe, n'abantu batanga ibyo binini mwe mubibitse. Iyo ni inama ku bakobwa. Iyi ni inama n'abagore ngo bazikuramo, ntabwo ari abakobwa gusa. Noneho ku bazibatera? Abazibatera se? Erega ntabwo umukobwa ajya avuga ngo arahubutse agiye gukuramo inda. Nawe wayimuteye. Ntawe ayimuteye, oya. Niyo yaba yarayimuteye akayemera, ntabwo umukobwa ayikuramo. Ariko ubundi kambaza, ubundi mwebwe kuki mudutera inda? Narangiza naguhamagara ni Karisi, ni Karisi. Kandi ubwo uzi ko naguhaye byarangiye, kuko ubwo iyo umaze kugwa, umaze kuzamura ingutu, iyo ugeze mu kibara, ku kibara munsi y'umukondo, Kuri ka. ugeze kuri ka ukagakuramo amazi, ukakakubitira hirya no hino, warangiza niba unteye agahinja, wabara kunteramo agahinja. Gukorana ikiganiro n'abana. Abana ntabwo bagiye, uyu nguyu ntabwo arabyumva. Urumva, wamara kubona hagiyemo umupeti nk'uyu, nabwo ariko "Daddy, allo daddy," kitaba "Allo." Ntuzi ko nwite baby wanjye? Ntabwo ibyo bindeba, sinjya ntera amaduwa, ni wowe uhindukiye. Umva, si bindeba, umva uzarebe, ntabwo ari njye nakurongoye njyenyine, niba nasanze uri umugore uri kusakuza kuri phone, buretse hari undi muntu uri kumpamagara, uretse nk'iki kigo kiri kumbati, gahita biriya bintu birababaza. Nibyo bituma uyikuramo. Kakakurya, kakagushima agahinda, niko gatuma abakobwa bayikuramo. Niba uzi ko waboneye n'umukobwa wamubaye hafi, ukavuga uti Nta nkureka. bushobozi ufite. Ariko ubushobozi niyo wamusuhuza gusa. Ubu se ko ngewe naje kubasura aricyo mbahaye? None se reka nkubaze ikibazo: ugiye guhura n'umukobwa Neza mu kabari. abakobwa bose Uri kumva? hari Mu kabari, n'ababishoboye. uretse gato. Mu kabari, uri kumva, ukubise kuri ka kandi mukubise 20, ubwo ngubwo nayitwita, si uzaba uri kubyirengera? None se 20 arera umwana? Oya. 20 ni ya puridasi. Agura ibinini. None ubu mwawe kugura ibinini akijya amabuye ngo menya guteye, ewe warajya kugura ibinini iwacu baburaye, mu rugo ntitwariye, nyir'ibyondo ari guhamagara. None se natagura ibinini agatwita akabyara, iwanyu ho bazarya cyangwa ntibazabona amahoro? None se iyo yamuha uramusobanurira, tugura ibinini cyangwa ugura ibiryo? Oya, none se waba yakwatse nk'umuntu ucuruza? Ubwo muri make mubasobanuriye ko amafaranga baba bazajya bagura ibinini. Ntabwo ibyo mbyemeye, ngomba kubyara umwana usa gutya, nkamwipevera, nashaka nkajyana. Kwa Gisimba bajyaga babara nuko Gisimba ngo yapfuye. Bajyaga bagira bate? Barera abantu bakagufasha ukarera Washaka abana. ukabajyana kwa Gisimba. Barashaka bajyana kwa Gisimba uriya w'inyamirambo. Nkicaye wenda namurambika nkanigenda, ariko burya nkajya ncunga ko ari njye namusizeyo agakura wa kintu. Mama pa, nka buriya reka nkubaze ikibazo kimwe dusoze kino kiganiro. Umwana avutse gutya, arabyawe, ararezwe, arakuze. Noneho bigeze igihe akuze nyine byo kumenya kuvuga, yiteretse kuri kamera. Nk'uko uriya Kimwe. muhungu wawe Rukasa yagiye yavugaga Atangiye ngo amazina navuze siyo, abana bo bacanye ku maso. Ikibazo cyanjye, Ngicyo. atangiye kuririmba aragitosa nka gitafu, cyangwa se atangiye kuba nka Badrama, atangiye gutuka igihugu. Ibyo bintu urabivugaho iki? None se ngiye nabatumye kubyara Badrama? Ariko ntuzaragitosa wamubyara gusa umusa. Badrama ntabwo ari umusitari. Badrama ni umusazi. Badrama yagiye mu gihugu arasonza, arongora umukecuru, amutera umwaku, urumva? Badrama arongora umukecuru wakutse amenyo yarahengamye, umukecuru amubuza amuvuma umwangaro, aravuga ati mu byo uvuga ndakuvumye. Nta n'amenyo yari afite uriya muzungu, yamutwaga mu gifu, ndakuvumye, nta menyo. Ubwo kuvuga, ubwo kuvuma mu Cyongereza babyita gute? Kuko yavugaga Icyongereza. Yavugaga gute ubwo ngubwo mu Cyongereza? Amudi. Amukuvuma. Amukufuti, amukutu, uzapfa napfuye, abana ntuze kora inyuma, uzapfa uvuma igihugu wavukiyemo. Noneho muvumo umukecuru agahera inyuma, urumva baramuriya iyo aza kwirongora n'inkumi bakakenana. Byibuze. Uriya muvumo uriya mukecuru w'umuzungu uzatuma asazira muri gereza, ubwo ndabivuze. Bandira wakwihanganye ugasaba igihugu cyacu imbabazi, tukareba ko twamubabarira koko. Abatuka perezida buriya rega iyo wahangaye perezida, Erega muri umukuru iki gihe w'igihugu, ukumva? hari abantu bagiye bararwaye. Reba bashuka Nyamweru Karabo. Nyamweru Karabo nta Kinyarwanda azi neza. Nyamweru Karabo. Noneho nawe n'uruhu rwe ntarwize ngo rumushimishe. Icyazi ni umuntu yumva ko yavukiye mu Rwanda, bamushuke ngo jya imbere akabasize ibyo yavuze. Buriya birutwa niyo nakwivugira navutse asanga afite umupuri, ntibanyita umukobwa kandi uwo twavukanye numva bamwita umuhungu. Wenda nkasobanuza impamvu hangati we wavutse ufite agatsina k'abakobwa, uriya avuka afite ak'abahungu, ibyo ntibihagije. Rero uriya Nyamweru nayo ni ukuri Uwiteka ayikomereze muri gereza bita Karabo Karabo. baramufunguye. None se Amakuru n'aya masengesho? Amakuru ntuyazi se? Namaze nibwo niyo baramufunga, ariko yagiyeyo, ndetse ntiyagiyeyo. Yagiye ariko baramurekuye. Nyine ariko yagezeyo n'ubutaha yazisubizayo. Ubwo rero mwa Abanyarwanda mwe, mama wana ndi umubyeyi, nubwo mba mbivuga gutya ariko mba mbigisha, nimushaka mujye mwiga cyangwa mubyihora rwa Hari minerval batanze. Buriya hari minerval mwigeze mutanga, niba isomo amasomo mba mujye mufata, mushoboye mudashoboye muyihorere. Nzayiganiriza. Ubwo rero n'umwana musabira umugisha nawe umugabo nk'abandi, ku Mana ishobora byose abe umugabo nk'abandi. Ni umuhungu nta mutabona yabaye mwiza ngo ni umukobwa, namubyigana mu rugo rwa Sadunda. Ndabizi abasore n'abakobwa rwarahize. So urwo rero ni umwana kandi mutoya w'ukwezi tuvugana, Afite ukwezi yujuje pe. ukwezi ugu munsi. So ubwo Turi rero muri anniversaire ye y'ukwezi. Hanyuma mama wa papa, nk'umubyeyi nyine dusoza ikiganiro, musabira imigisha ariko tunashimira abantu bakomeje kutuba hafi. Uyu mugisha mbasabira ntimubwire ngo nisenge. Oya, wisenga. Kuko natangiye kumena amazi menshi, ibyo navuze Imana itabisiba. Imana itabisiba. Ikintu navuga cyo, Witeka ni ukuri nakomeza uno mwana mukuru akura ajya ejuru ahita avuga, kuko azabona ubuhinja bwe arebera mu irangamuntu ye. Ni ukuri n'abafite ubushobozi mujye mufasha umukobwa. Yego umugabo we ni umusazi, nubwo ahagaze aha, ejo aba ahari rero tukamubura. Niko biba bimeze. Muramuzi Ariko nagiye guhiga njye. Muramuzi uko yatangiye, ngiye Nagiye kubivuga. guhiga. Ngiye Umuntu kubivuga. w'umugabo wujuje amazu abiri muri Nyagatare. Murabizi uyu mugabo Kugira ngo yatangiye biroroshye. Uya reka nkuvuge ko baratuzi igihe twatangiraniye. Okay, Muramuzi ko uyu mugabo yari umutinganyi. Vuga bandeba. Wabona ko uyu mutinganyi yabyara umwana w'umuzungu gutya? Umwe se. Urumva yabyaye afite abana b'abazungu, mwababonye. Murebe rero kuva mu butinganyi ikikuvamo cyiza koko. Nagiye abandi bahungu bari mu butinganyi ntibabwihorere, baze batwereke abana basa gutya. Nta mumaro. Nta mumaro, kuko utinga undi mugenzi we ukazaburamo agahinja, ukaburamo icyo uzareba ukishima. Urumva, muve mu butinganyi muze tubyara umwana sha. Ibyo ndeba tumye, iyo ni inyigisho mbahaye. Ibintu byo kurongora umugabo mugenzi wawe nabyo mubyihorere. Reka mbashimire cyane. Twagiye hehe? Ntiduhari. Wa mugani. Turacyahari, njye n'abandi bakobwa bagenzi banjye. Kandi uri umukobwa. Ndi umukobwa. Maso y'inyana Pamela. Maso y'inyana Pamela Mpamara. Urumva, ari twebwe muza tuvugane n'ibyanga ari umukobwa wa nyina muhari mukamubyaza umwana kugira mugume mutingane bayida. Umukobwa wawe. Nsezera ku bavandimwe. Reka mbashimire cyane kandi Imana ikomeze ibahereze umugisha. Sinzi uraza gusezera, reka yakire nyiribyondo abari buza kubasezera. Ibyondo. Njye ndi umuyobozi w'ikiganiro ariko nanone Uyu muhungu se? Ngo sha. Otyo. Ahubwo nagiye. Ahubwo tubone ayo maryo romba warikuye aha. Muzatere comment ikibazo cy'iri romba, turebe uburyo twamuvuza. Afite ikibazo kwa afite ikibazo ku nda. Nawe akeneye kubagwa, akeneye césarienne. Gukora surgery. None nibyereka dutabaza hakiri kare. Erega ingo tutabamo ntibazizi, naho tugiye ntibatuzi. Hano imbere ya kamera niho tuvugira ikibazo dufite. Ni Kuri ukuri. kwimana pe, nanjye kandi muri kumbana ndakuki nkeneye gukubita kuri ka kandi nkabyara akana gasa nabi. Gasa nanjye. Murakaze. Nuko rero mama Pampe, birangiye umwana umwerekanye. Sha, ndamusohoye. Uramusohoye pe, umwisa amazina nubwo ayo mazina ashaya yanze ati reka da. Murumuna we mukuru we yayanze. Yitwa Akelo. Ngo yitwa Akelo. Ese ko ndamenya yanjye ariko ujegera yashizemo, najya ndihamagara nkaribasha. Akelo, Akelo. Akelo. Tata namera nk'aho umukecuru watutse nuza. Ubwo yitwa Afelo ni Afelo cyane ngwe. Akelo. Akelo. Ubwo mwumvise uno mwana ukuntu yitwa mw'abantu mwe. Mirembe Rweme Akelo. Ego ko wabyivugiye, ntabwo nabisubiramo, ngo ni Mirembe Rwemakelo. Yego. Murakoze cyane. Murakoze cyane kandi ni ukuri Imana ikomeze guha umugisha n'abadukurikira bose, abakomeje kubana natwe, Imana ikomeze ibahe umugisha n'amasengesho menshi, uyu muziranenge akure neza. Ntabwo yareka gukora. N'imitego ya Satani ijye kure ukuntu Mu izina guseka. rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Yarasizwe.